Haleluya. Yesu ashimwe. Nshuti bavandimwe duteranye muri mugoroba. Twongeye gushima Imana kuko iduhaye amahirwe adasanzwe kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha. Uyu mugoroba nkuko twabivuganye kuri ya saha yacu twemeranyijwe, tugiye kuganira ibyanditswe byera kandi ndagira ngo mbifurize umugisha w'Imana ari abakurikiye iki kigisho nonaha ari n'abazagikurikirana nyuma. Ndabararika kugira ngo nyaboneka ntihagire ijambo na rimwe ry'ubwenge ribacika, ahubwo mureke twumate na Kristo kuko igihe kiri bugufi kandi Kristo agiye kugaruka. Uyu mugoroba rero ndagira ngo nkuko tumaze kubimenyera, indirimbo yacu ni ya yindi 2020 niyo ndirimbo tugiye kuririmba. Mbese Yesu anyanyitaho mu byago no mu mahoro, mu mibabaro no mu miruho no mu rugendo rurushya. Data mwiza mubyeyi udukunda, mubyeyi ugira neza, abana bawe turagushimye, turaguhimbaje kubw'urukundo twitayeho,
rw'imbabazi zawe rwa rukundo ruhera kera mbere y'iremwa nirwo rutuma na n'ubu tukivuga izina ryawe icyubahiro n'ikibi cyawe. Muri uyu mugoroba tuzirikanye yuko twitayeho, muri uyu mugoroba tuzirikanye yuko nubwo twanyura mu bikomeye nubwo twaca mu birushya n'ubundi twitayeho. Data tuje uko turi muri uyu mugoroba ngo tugirire neza, tujye kuganira amagambo yawe, tujye kurebera hamwe ku kirombe kirengagijwe kandi cyari cy'agaciro. Mwuka w'Imana azasobanura imitima yacu, ntabwo ari njyewe ahubwo Mwuka w'Imana avugire mu kanwa kanjye, kugira ngo aya magambo tugiye gusangira n'ubwoko bwawe abaye gukiza imitima yacu twese. Dusabye Imana twizeye mu izina rya Yesu, amen. Dukomeje gushima Imana cyane kubera aya mahirwe atangaje Imana yaduhaye. Ndagira ngo ntituzacikanwe n'aya mahirwe kuko ntabwo ariko bose bayabona, ahubwo tuzirikane yuko burya Imana hari iki dushaka. Muri iki cyumweru nk'uko twabitangiye na amateraniro azamara ibyumweru bibiri, twababwiye uko tuzibanda ku kibazo kibaza ngo ese koko anyitaho, ese koko akwitaho. Iyo uca mu bibazo, hari ubwo abantu benshi duhura n'ibihangayikishije, hari igihe ubukene budusonga mu miryango yacu, hari igihe ibibazo bitugeraho rimwe na rimwe, ndetse iyo abantu babonye ibibazo dutekereza ko dushobora kubihungira mu rusengero, ariko naho burya hari ubwo ugeraho naho bikagusangaye. Bityo abantu bakibaza ngo ese koko Kristo yaba atwitayeho. Nk'abantu b'Imana ubundi burya abantu dusenga, abantu dufata uyu mwanya, iyo bitugezeho tunasenga, hari igihe tuvuga ati ese ko najyaga nsenga, ko najyaga niyiriza ubusa, kubera iki ibintu bigezeho gutyo, ese kuko Yesu aracyanyitayeho. Nyamara reka mbabwire ibibazo twacamo byose, dufite Yesu twitayeho. No kuba tugifite aya mahirwe tukabasha kumva rino jambo, nuko dufite Kristo utwitayeho, Imana ihabwa icyubahiro. Uyu mugoroba ndagira ngo tuganire ku magambo agira ngo agira ati ikirombe kirengagijwe. Ese usanzwe ijambo ikirombe muzi icyo ari cyo? Ngira ngo niba ushobora kureba neza kuri iriya foto, hariho abantu bari ahantu mu biziba byinshi, ariko bari guterura ibintu byinshi by'ibyondo, ariko nta kindi ubundi kintu nicyo bita ikirombe. Bagiyemo baracukura, urebye uko basa, ariko ukamenya agaciro k'ibyo bari gukuramo. Ha, ushobora kuvuga ati bano bantu nyamara burya harimo ikindi kidasanzwe. Aba bantu ni abacukuzi b'amabuye y'agaciro bakorera muri Kongo hari hakurya, barimo bari gucukura zahabu. Iyo murebye yanduye kuri ameze kuri icyaharanira aragira ngo habanze havemo zahabu, narangiza iyo zahabu nawe ayibyaza amafaranga. Ikirombe ni ahantu abantu bacukura iby'agaciro bifite agaciro gahambaye. Reka mubwire, abantu benshi dukunda telefone, ariko burya reka mubwire, ntabwo telefone yabaho hatabonetse abantu babanza kujya mu kirombe ngo bacukure. Abantu ibintu by'agaciro byose tuzi, byaba ari ibiba mu ndege, byaba ari ibiba ku butaka, ibintu byose tuzi dutekereza ko ari byo bintu bya mbere byiza bihenze ku isi, bituruka mu kirombe. None uyu mugoroba ndagira ngo tuganire ku magambo agira ngo ikirombe kirengagijwe. Ese iki kirombe kirengagijwe cyaba ari icya zahabu? Hoya, dore harimo abantu bari kuyicukura. Ese iki kirombe kirengagijwe cyaba ari igicukurwamo ubutaka runaka cyangwa ibintu by'agaciro? Nabyo havamo ibintu by'agaciro, ndetse nibyo bintu byagakwiye guhabwa agaciro. Ariko reka mbabwire, muri iki gihe iki kirombe cyarajugunywe ku buryo rimwe na rimwe usanga ntawe ucyitayeho. Ndagira ngo dukomeze tugendane, tuganire, ariko turusheho gutekereza ku birombe biri iwacu, ibirombe biri hirya no hino, kuko iki kirombe turaza gusanga buri muntu wese abasha kwibona mu iki kirombe, abasha kubona yuko agifite, uretse uwaba afite ingorane yo kutagira. Reka mbereke ukuntu kino kirombe ari icy'agaciro. Urabona bano bantu babiri barimo bararwana ku bantu babasha kureba hariya, ni abagore babiri bafatanye mu mashini, ibibazo byabarenze kubera iki kirombe. Kirombe kirengagijwe. Ndagira ngo uyu munsi tujyane mu gitabo cya kabiri cy'Abami, igice cya 6:28. Ubundi iki gitabo cya kabiri cy'Abami iyo ugiyeho hari igitekerezo kimwe tuhasanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami igice cya 6. Baratubwira Isamariya hatenza. Isamariya hateye inzara, inzara irabarya,
iraba kubita burya bajye bavuga rero ngo aho inzovu zirwaniye ubwatsi nibwo buhababarira inzara yarabateye kubera ko bari bagoswe bagotwa n'umubisha wabo umwanzi wabo amaze kubagota yanga kubaha n'amahumeko yanga gutuma nta n'uwinyagambura rwose ariko ubwo inzara yari ikaje umurego Murebe mu gitabo cya kabiri cy'abami igice cya gatandatu dushobora guhera ku murongo wa 24 niho icyo gitekerezo kiri igihe babonaga ko ntacyo bashobora gukora igihe ibintu byari bibacanze abantu bari ibyo bahunitse birashira abantu bari inkweto zimu kugeza ubwo inkweto zashize abantu barabiye bigera ubwo barya nakataribwa reka rero umunsi umwe hari kidasanzwe umugore umwe asanga mugenzi we amubwira ati muvandimwe nshuti yanjye n'ubundi nzarira twishe ntacyo turi gukora Zana umwana wawe w'umuhungu tumurye nitumara kumurya ejo nanjye tuzaryanjye Iki kirombe kuki batavuze ngo ngwino nkurye cyangwa tujye kurya ahubwo zana umwana wawe kuki umwana ari ugiye kubigwamo uyu mwana arazirye Nuko barangije uyu mugore nawe sinzi niba yarabitekerejeho cyane ariko reka mbabwire ijambo ry'Imana icyo rivuga muri Yesaya Ngo ese umubyeyi ashobora kwibagirwa umwana yibyariye bibiri iravuga ngo icyakora bo bashobora kwibagirwa ariko nge ntabwo nzabibagirwa uyu mugore yibagiwe ahari gise uyu mugore yageze mu bibazo azirikana yuko umwana nta gaciro gifite afata umwana w'umuhungu aramuzana baramuteka sinzi niba baramuteka ariko urumva baratetse baramurya birarangiye reka mu gitondo uyu mugore azinduka mubwira ati rero yewe ndabona noneho iryanone ryaceye kugira ngo nirindi rike nawe zana uwawe uwo mugore yimana umwana baravuga ati njyewe nsobanukiwe n'agaciro k'umwana wanjye ntabwo umwana wanjye ari uwo kuribwa waramaze nibatwara ari iwawe burya rero reka mubwira hari abantu bafite ubwenge bashobora kugushuka ikirombe cyawe kikangirika ariko ku kirombe cyabo udashobora gukora umwana niwe wabiguyemo Murongo wa 28 bogo nuko uwo mugore amaze gusohoka mu gitondo aragenda ari gutaka bari gushwana bari kurwana nuko ngo umwami igiye yatembera akabona abantu barwana abashije ati murapfiki nuko wa mugore amubwira ati aramusubiza ati uyu mugore yarambwiye ati zana umwana wawe w'umuhungu tumurye none ejo tuzarya uwanjye kuki umwana w'umuhungu kuki uyu mwana ari bugiye kubigwamo ndashaka kubabwira kuntu umwana aricyo kirombe muri iyi minsi kirengagijwe umwana arazira iki uyu munsi umubyeyi arafata umwana ukamubyara warangiza ukamujugunya ukavuga ati ushaka amafaranga umva ikirombe kirengagijwe amafaranga afite agaciro amafaranga abantu bari kuyirukaho ariko nta muntu n'umwe witaye kuri iki kirombe kubera icyo umwana ageze kuri uru rwego bimwe mu bibazo dufite mu miryango ni ukubera ko kino kirombe kirengagijwe cyangwa mu kimwe natwe twarirengagijwe bityo tugakurira muri iyo mibereho ibaza umubyeyi aravuga ngo ndakora ku manywa nijoro ndajya ku ishuri akazataha asanga nta muntu n'umwe ukimwitayeho ninde muntu uri buze kwita ku uwo mwana muvandimwe ikirombe kirengagijwe Ese wowe aho mutuye aho mwirirwa mujya mureba mukabona uburyo ki abana badahabwa agaciro mu kinyamakuru kimwe kiriya kitwa ngo ni SOS USA ni ikinyamakuru kivuga ngo isi ifite miliyoni 150 n'eshatu z'abana b'impfuki ni amakuru yatangajwe na UNICEF miliyoni 150 n'eshatu z'abana batuye ku isi abo bana ni impfuki barongera bakavuga muri iki kinyamakuru ngo abana miliyoni 168 ni abana bakoreshwa imirimo y'ingufu imirimo ivunanye abangaba bangana kurusa 11 by'abana bo ku isi yose noneho bakongera bakavuga ngo mu bihugu bikennye umwana umwe mu bana bane akoreshwa imirimo y'ingufu mu bihugu bikennye umwana umwe mu bana bane akoreshwa imirimo y'ingufu bakongera bakavuga ngo miliyoni 260 n'eshatu z'abana n'urubyiruko bavuye mu ishuri ntabwo biga bakongera mu iki kinyamakuru baravuga ngo ni UNICEF iri kubitangaza UNICEF ni umuryango w'isi yose cyangwa wo muri ONU ushinzwe kurengera abana bakongera kuvuga ngo miliyoni 61
n'abana bagakwiye kuba muri primaire kandi 53 n'abakobwa muri aba bana bavuye mu ishuri. Isi ubwayo munsi ifite 69 million z'abana bafite ibibazo by'imirire mibi. 69 miliyoni 69 risobanuye ngo rwaba ari mu Rwanda ni mu Rwanda ni nk'ino ku by'u Rwanda habirindwi cyangwa 8 miliyoni 63 neshesha tuzabana biga bajya ku ishuri bayura ntabyo kujya babonye. Aha ushobora kureba uko uvuga ariko ngiye wanjye bariye nta kibazo gihari ugahita wumva ikibazo kirarangiye, ariko ndagira ngo nkubwire ikirombe kimwe kirengagijwe kandi ari ikirombe cy'agaciro kirimo ibiruta zahabu kirimo ibirenze ibyo byose. Kubera iki isi itabitaye kuri uwo mwana kurusha nyina wamubyaye ishobora kugaragaza iyi mibare, ariko twebwe ugasanga rimwe na rimwe ababyeyi nta nicyo bitubwiye. Ati umubwiriza noneho ikibwiriza cye ntabwo mbizi. Mu kinyamakuru cya UNICEF tugarutse iwacu mu Rwanda noneho muri iki kinyamakuru kitwa For Every Child cyangwa buri mwana, amakuru yatangajwe aha ngaha agaragazwa yuko abana 50% bo mu Rwanda nibura babayeho ari inzira karengane z'ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyangwa mu kimwe abandi babaho kubera ihohotera shenguramutima. Ati ibi byabivuze iki? Abana bamwe babangavu bagiye baterwa inda, abandi nabo bakagenda kubera ko babahohoteraga mu miryango babagamo nta wari ubitayo bagahita bishingira bakabaho ubuzima batashakaga, bityo ugasanga isi umunsi wa none iki kirombe gifite ibibazo kuko utekereza abana 50% abana ari uci none ntabwo abo hanze cyangwa hirya no hino. Muri iki kinyamakuru barakomeza bakavuga ngo ibirombe bitezemo mini. Hano muri iki kinyamakuru bavuze ngo ihohoterwa rikorerwa abana n'iryo hohotera rya mbere rizamuye imbaraga ku isi yose. Abana 5 mu bana 10 b'abakobwa n'abana 6 mu bana 10 b'abahungu nibura bakorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyangwa ihohoterwa shenguramutima. Aba ni abantu bari mu myaka munsi y'imyaka 18. Abana benshi ngo barahohoterwa ndetse rimwe na rimwe bagahohoterwa n'ababyeyi babo, abaturanyi babo, abarimu babo n'inshuti zabo. Muri iki kinyamakuru n'ubundi barakomeza bagaragaza yuko hafi ya 150 million ari abana baba mu muhanda. Baranavuga ngo nta muntu uzumva ari wa nyawo, ariko nibura n'abangaba nibura tugenekereje urumva yuko imibare iruta ahangaha. Nubareba ubundi bwo buzima babayemo, bamwe bagenda mu mihanda n'uca no ku isoko n'uca ahantu hose mu dusantire, uzabona y'abana bameze gutya bagenda muri mondisi baba bari gutoraguza utuntu n'utundi. Ese reka mbabaze ikibazo kimwe, uyu muntu ushobora kumubwira Yesu, wamubwira ati Yesu Kristo azagaruka azajyana abantu mu ijuru, ese ugitekereza ko bamwe muri aba bana bari abizera bacu, abandi bamwe bigize banabatizwa, abandi babaye muri she bagakora karasisi, abandi babaye muri cya kiciri cy'abana batoya? Umuryango wa ONI ushinzwe ibijyanye n'ubuzima uruvuga yuko ku isi yose 25% by'abantu baterwa inda bazikuramo. Aba nabo ni abana, bakavuga ngo nibura ngo 56 million nizo ziba muri mwaka ku isi yose, nizo ndazikurwamo. 56 million zinda abantu basamye bazivanamo mu mwaka. Iyi si yacu ntaho yerekeza. No muri iki kinyamakuru nabo bakomeza bakatubwira ibindi, ariko none ijambo rimwe bavuze baravuze ngo aba bana bose ngo batakaje icy'agaciro, batakaza icyo bita ngo ni comfort zone, aha kababumbiye umutekano kandi aho hantu nta handi ni mu ngo, ni mu rugo. Aba bana batakaje ahantu bari bashingiye umutekano wabo kandi aha hantu nta handi ni hehe? Mu rugo. Abana benshi barava mu cyaro bakemera kujya mu mujyi bakabaho ubwo buzima kubera ko iwabo bahaburiye amahoro.
abandi rimwe na rimwe ababyeyi hari ubwo turebe tukavuga ariko muri mabashumba beza we wajyuragira inka neza rikagenda neza bityo agatakaza ibindi by'agaciro yamara kurambirwa zanka agahitamo kuba mayibobo Zaburi 127:3 hari amagambo avuga ngo dore abana ni umwanda uturuka ku Uwiteka imbuto zinda nizongororana tanga none ndagira ngo mbaze kino kibazo ese iri somo abantu baragirengagije cyangwa bazi no kurivuga mu mutwe cyangwa rimwe na rimwe baranaribwiza dore abana ni umwanda uturuka ku Uwiteka none niba abana ari umwanda uturuka ku Uwiteka izi miliyoni 50 n'esheshatu zinda zikurwa mu buri mwaka Ese bazi uko gukora mushisha imana 25 k'abantu batwita aha ngaba nasobanuye yuko si ikibazo cy'uko baba bazitiwe batabishaka ngo ahubwo ngo benshi muri bo baba banashatse akavuga ati nta nshaka kumara reka nyikure n'ikibakire abana ni umwandu uturuka ku Uwiteka imbuto zinda nizongororana tanga reka babwire bavandimwe Isi geza ahantu hakomeye iyi mibare yose nababwiraga wowe nange dufite uruhare rw'icyo dushobora gukora reka mabwire ku Imana kuva kera yagiye yita kubana ndashaka ko tujya mu gutegeka kwa kabiri igice cya gatandatu kuva kera Imana yo ntiyigize yirengagiza abantu gutegeka kwa kabiri ngo wubahe Uwiteka Imana yawe Witondere amategeko yayo yose y'ubwoko bwose ngutegeka wowe n'umwana wawe n'umwuzukuru wawe iminsi yose yo kubaho kwawe kandi ubone kurama Imana ihabwa icyubahiro Imana yahagurukije umugabo witwa Mose kubera agaciro Imana iha abana irangije iramubwira ati rero Mose abakuru wababwije ariko kora ingando y'abana wegeranye abantu bigishije amategeko ubabwire ko bagomba kuyiga neza Nuko Mose arabegeranya abashyira hamwe arongera basubiriramo amategeko y'Imana kuko Imana yatanze uyu mwanya unusoma ku mungu wa karindwi aravuga ngo ujye ugira umwete wo kuyigisha abana bawe ujye uyavuga wicaye mu nzu yawe nuko ugenda mu nzira nuko uryamye nuko ubyutse amategeko Imana yatanze kuko yari amategeko afite isi yose akamaro Imana yaravuze ati yigishwe n'abana noneho Imana itegeka Mose kubwira ababyeyi bose ngo Mujye mugira umwete ujye ugira umwete wo kuyigisha abana bawe ese abantu barakigisha abana amategeko y'Imana iyaba twarakoze inshingano ntabwo ibi bibazo byose mbabwiye haruguru ntabwo ibirombe byacu byagakwiye kuba byarirengagijwe amwe hari igisubizo nuko umwana wawe wagakwiye kumwigisha amategeko y'Imana harya mu mategeko y'Imana harimo ubahe so na nyoko ndagira ngo nkubwire ko umwana yaramutse yigishijwe amategeko akemera kuyagenderamo n'ababyeyi bagakora uruhare rwabo uyu mwana yaba muzima Imana yitaye ku bana guhera kera ndetse yifuza ko bakwiye kumenya amategeko yawe gutegeka kwa kabiri cya gatandatu umurongo wa 10:12 Uwiteka Imana yawe nimara kukujyana mu gihugu yarahiriye ba sekuruza banyu Aburahamu na Isaka na Yakobo kwizaguha ukagira imidugudu minini myiza utubatse n'amazu yuzuye ibyiza byose utujuje n'amariba yafukuwe amazi mutafukuye n'inzabibu n'imyera yo utateye ukarya ugahaha uzirinde wo kwibagirwa Uwiteka wagukwiye mu gihugu cya Egiputa uzagenze gute uzirinde numara kugerayo ibintu bigacamo wikwibagirwa mbega kuntu abantu benshi bamaze kwibagirwa iby'agaciro bari bafite hari ikirombe cyiza abana bawe ni mu bantu bafite agaciro ariko biratangaje kubona umubyeyi ajugunya umwana akajya ku ishuri akigendera akajya mu kazi akazagaruka akamara icyumweru atazi ngo umwana ameze ate abo bana muri iyi minsi babaye babakoze ni kangahe wabona umubyeyi yaba umama cyangwa umupapa ushobora kwicara akavuga ati reka nirirwane n'umwana wanjye ndebe imibereho ye ijambo ry'Imana ritubwira ngo uzirinde we kwibagirwa Uwiteka kuko wariye ugahaga kuko utuye mu nzu nziza kuko ubona ibintu biri kugenda neza nyaboneka muvandimwe nshuti yanjye ukwiye kwirinda kuko nicyo cya mbere ndagira ngo mbwire amagambo ari muri iki gitabo cyitwa Ministry of Healing cyangwa mu kimwe umurimo w'ubuvuzi ngo harimo amagambo avuga ngo the directions given concerning the Hebrew children teach us that nothing which affected the child's physical well-being is to be neglected ngo amabwiriza yatanzwe ku bana b'abaheburayo uburyo bagomba kwigishwa ngo amabwiriza yatanzwe cyangwa amategeko yatanzwe arebana n'uko abana b'abaheburayo bagomba kwigishwa
nta kintu na kimwe nta kintu na kimwe cyagatuma umwana amererwa neza gikwiye kwirengagizwa nta na kimwe cyatanzwemo kitari cy'agaciro nta na kimwe cyatanzwe muri aya mabwiriza kitari cy'agaciro ngo ni ibintu dukwiye gushyira mu ntekerezo zacu tugahora tubitekereza none kuki ababyeyi benshi abana bacu twabagize abana b'abakozi twabagize abana batitawe ese uramutse ufite ikirombe munsi y'urugo cyazabo ninde wakegura umukozi wakamubwira ati ngaho genda uzagikora mu gushaka ninde mubyeyi uramutse ubibye agaciro dutunga n'amafaranga ninde muntu washyira amafaranga kuri konte akabwira umukozi wo mu rugo akamubwira ati rero wa mukozi we genda kuri iriya konte ariya amafaranga ujye umenya ngo bigenda gute umenye muvuma zose zikorerwa kuri konte yanjye ikirombe cy'agaciro twamaze gusara bacijugunye ikirombe cy'agaciro twagishubije inyuma ntabwo tuzi agaciro kino kirombe gifite kandi ngo amabwiriza yatanzwe ku baheburayo hari ibyo amabwiriza twabonye yatanzwe ku baheburayo n'aya ibwiriza rya mbere uramenye n'umara kurya ukabona byaciyemo ntuzibagirwe mbega kuntu isi imaze kutwangiza kugeza ubwo twibagirwa abana twabyaye dore abana n'umwanda uturuka ku Uwiteka imbuto z'indamizo ngororanatanga Imana ihabwa icyubahiro ntabwo turi mu gihe cyo kwirengagiza abato ntabwo turi mu gihe cyo kwirengagiza abana ahubwo iriya mpamvu isi iri kugenda ishyiraho ingamba zatuma umwana yibagirana ariko reka mbabwire abana b'Imana bagakwiye gushyira mu mutwe aya magambo Ellen G. White arakomeza akavuga ngo ababyeyi bakwiye kubiha agaciro bagomba gusobanukirwa n'amabwiriza yose ajyanye n'uburyo bakwiye kwigisha abana bagomba kuba bashoboye kubumva no kubitaho bakamenya ngo imitekerereze y'abo bana imeze gute ababyeyi bagomba kwiga amategeko y'ibyaremwe bagomba guhinduka abarezi beza bakabasha kwita ku mibiri y'abo bana bakwiriye gusobanukirwa n'umumaro w'imyanya yose abana bafite bakamenya ngo amaboko akora ibi ngibi bakamenya umutwe ugomba gukora ibi bagasobanukirwa n'ubushobozi abana bafite ariko ibiriya mpamvu usanga abana bacu tutabyitayeho ntituzi kubasobanurira ntitubana nabo abana babaye abana b'abakozi ikinyabupfura cy'abakozi nicyo cyabaye ikinyabupfura cyabo reka mbabwire ko nubwo twabibagirwa nubwo iki kirombe twakijugunye hari abantu badashobora kwibagirwa iki kinombe iki kirombe farawo icya mbere mu kuva igice cya mbere mirongo cumi na gatanu farawo yabanje gutanga itegeko igihe abisirayeli bajyaga kwimuka muri egiputa aravuga ati aba bantu bamaze kuba ubwoko bukomeye barabyara barororoka none ni mwica abana bose reka mubwire ntumureke ukumva bizacamo gusa ukumva bizizana ntabwo farawo azamureka umugambi wa farawo aravuga ngo bamaze kuba benshi mureke twica abana bose Herode yatanze itegeko ameze kumenya ko umucunguzi yagombaga kuvuka muri Matayo igice cya kabiri umurongo wa cumi na gatandatu uzasanga Herode atanga itegeko ngo agire ubwoba ngo arangije aravuga ati mwice umwana wese w'umuhungu umwana wese wavutse yicwe n'umwirengagiza niwirengagiza icyo kirombe Herode we ariteguye aravuga ati mwiherezo ku musozo wa byose y'umwana nzaba mufite Imana nubwo twabareka Imana ntabwo yabaretse haleluya ntabwo Imana yigeze ibirengagiza ndagira ngo dusubire mu gutegeka kwa kabiri igice cya gatandatu umurongo wa makumyabiri na gatanu maze i Samariya hatera inzara mbi cyane barahagota ndetse kugeza aho baguriye igihanga cy'indogobe ibice by'ifeza mirongo inani n'igice cya kane cy'agakondwe kamwe k'amahurunguru y'inuma ibice by'ifeza bitanu inzara irateye mbere twabonye umwana niwe uri kubigwamo abagore barajya kuganira akavuga ati ariko reka turye umwana niho hari igisubizo none w'inzara yaje gukara ariko reka mbabwire igihe umwami yabonaga yuko abo bagore bakoze ayo mahano ntabwo umwami yatekereje avuga ati ahari twakoze ibyangwa n'Uwiteka hari icyo dushobora gukosora ahubwo umva amagambo y'umwami ku mirongo itatu na rimwe nuko aravuga ati Elisa mwene Shafati narenze uyu munsi agifite umutwe we Imana ibimporetse rikabije urumva mu mugambi we harimo yuko agomba kwica nyuma yuko abana bari gupfa nyuma yuko abana aribo bari kuba inzirakarengane z'amateka y'ababyeyi babo none umwami nawe aho gushaka igisubizo kiraza kurengera bose ati
ati noneho numuhanuzi w'Imana ndamwica ubwo imfuzi bayizingahe hari urupfu rw'abana hari n'urupfu rwa Elisa ariko reka mbabwire Imana ntabwo ishobora kwirengagiza abana bayo nubwo twebwe twaba tutabihaye agaciro Imana ifite ubwoko bwiteguye gukora uyu murimo nubwo twawirengagiza Imana rero yabirengagije umwongo igice cya karindwi gutika kwa kabiri igice cya karindwi umwongo wa mbere Elisa aravuga ati nimwumve ijambo ry'Uwiteka Uwiteka avuze ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya indengo y'ifu y'ingezi izagurwa shekeli imwe kandi indengo ebyiri za sayiri nazo zizagurwa shekeli imwe itangazo riratangwa rivuga ati ibyo kurya bigiye kuboneka kubera ko byari bikabije abana nibo bari babangamiwe banzire mu mibereho tubayeho uyu munsi ibintu byose mubona umwana atari bubangamirwa se nyine umugabo n'umugore baragira ibyo bapfa uwo munsi ntibahaye umwana yarangiza akajya hariya umugore yajya kuri konti akabikuza ye akagira uko arya umugabo yajya akajya maze umwana agasigara mwaho hagati ariko kubera ko Imana yitaye kuri aba bana kitabirengagije itangazo riratangwa maze hari umugabo w'umunyagasuzuguro ngo umwami yegamizaga aravuga ati ariko se muntu Imana ibyo bintu uvuze niya madirishya yo mu ijuru urabona koko byashoboka niyo mu ijuru hafunguka hari abantu benshi babereyeho gupinga hari abantu benshi ubwira ibibazo by'abana kugira ngo bumve ko abana bakeneye umutekano maze barangiza bakagaragaza yuko nta n'icyashoboka ko niyo mu ijuru byagenda gute bitashoboka ko ikibazo cy'abana cyamaze kubarenga ariko reka mbabwire Imana yiteguye gushyira ibintu byose kuri gahunda nuko niki cyaje kubarenga ni gute baje kubona ibyo kurya ngo mu gitondo nkuko mubisoma muri Bibiliya yanyu nanjye nkabisoma muri Bibiliya yanjye ngo nuko ngo hari ababembe bari barajugunywe hanze ababembe bari hanze y'umurwa ngo barangije ngo baricara ngo atari kose ubundi niko dupfiriye aha ngaha ntituri mu murwa ntawe utwitaye mwaje tukigira muri bariya Abanyasiriya ko bo nibatatwica nibatwica batwica ariko nibanadukize badukize ntabwo icyo ari igitekerezo cyavuye muri abo bembe kuko bari bahamaze iminsi myinshi cyane kuki se batatekereje gutyo ese utekereza ko ari bwo bwa mbere ababembe bari batekereje hoya ntabwo bwari ubwa mbere ariko kubera ko Imana hari icyo ishaka gukora kugira ngo irengere intore zayo ijambo ryayo ryagombaga gusohoza ryagombaga gusohora mwibuka amagambo ye nababwiye ejo ngo ijambo ryanjye ntirizagenda ubusa kuko ijambo Uwiteka avuga riba rigomba gusohora Imana ihabwa icyubahiro nuko ababembe barahaguruka baramanuka buhoro bagenda bakururuka baragenda ngo bakimanuka ngo bajye kugera hafi y'ingando hamwe abasirikari bakambitse bamwe bari baragoswe wa murwa wa Samariya bari baragose Samariya murongo wa gatandatu w'igice iwe utegeka kwa murongo wa gatandatu kuko Uwiteka yari yumvishije ingabo z'Abasiriya ikinini cy'amagare ikinini cy'amafarashi n'icy'ingabo nyinshi bituma bavuga ati yemwe umwami w'Abisirayeli yaguriye abami b'Abaheti n'abami ba Egiputa ngo badutere nuko barangije ababembe bari kugenda bikuruza bakurura gahoro gahoro bagenda buhoro buhoro maze Imana yo muri bya bindi muri uko gukururuka muri ubwo buryo bworoheje maze Imana ihagurutsa amagare mu matwi yabo y'izo ngabo ihagurutsa andi ntambara maze abagabo barangije barahaguruka barirukana bakwira imishwaro babura uwo bajya babura icyo bakora maze bata umutwe gutabarwa kuba kubonetse gutyo nuko hari rero umugabo wa wundi wasuzuguye rero umwe wari ushinzwe gupinga akavuga ati niyo mu ijoro byagenda gute ntibyashoboka baje kubara inkuru baba bemba baravuga ati n'ubundi twariye twahaze erega n'ubundi bimeze neza ingabo zagiye maze noneho ya magambo umuhanuzi w'Imana yari yavuze arasohora nuko ibyo kurya biraboneka abantu batangira kurya noneho wa mugabo umwe w'agapinzi umwe wapingaga umwe ngo wabaga hafi y'ingano ngo nawe warangizaga gushungera ngo igihaje ngo ahagaze ngo hafi y'amarembo bamwurira nawe hejuru baramurenga baramukandagira baramunyuka igihe abandi bahahaga uyu nguyu bari bari kumunyuka mbega ukuntu abantu benshi bananiwe kugira umwanzuro bafata ku bana bananiwe kugira umwanzuro bafata kugira ngo kino kirombe cy'agaciro gikomeze kugira agaciro bagiye kurira mu minsi iri imbere ese haba hari abandi bantu bigeze bita ku bana babo guhera kera ntabwo ari cyo twenyine dusabwa kwita ku bana bacu ahubwo hari abantu benshi bagiye bita kuri aba bana guhera kera reka mbabwire ikintu cyabaye mu gihe cyabo bita aba waridensi
mugihe cyabo bita abawandens ba bandi basohotse mu byabo bakagenda bakajya kubaho ubuzima bwo mu musozi mu misozi kimwe mu bintu bitagaho cyari gikomeye n'abana bawo ushobora kubisoma mu gitabo cy'intambara ikomeye intambara ikomeye page ya 51 ni ushobora kubona abantu ibi bintu abayoboke ba Kristo bari bafite kwiyegurira Imana nyako biyoroheje kandi bamaramaje babonaga ko amahame y'ukuri arusha agaciro amazu n'imirimo inshuti n'imiryango yabo ndetse akarusha n'ubuzima bwabo bashaka kuko bacengeza ayo mahame mu bitekerezo by'urubyiruko kuva mu buto bwabo abana bigishwaga ibyanditswe byera kandi bakigishwa gufata mu mutwe iby'amategeko y'Imana saba nk'ibitunganye abawari dance bo igihe imijyi yakururaga abana ibereka yuko hari ubundi buzima babamo abo baridensi bari bamaze gusobanukirwa yuko Roma yamaze gukuraho amategeko ndetse uwavugaga isabato yaricwaga abo baridensi bahagurukana n'imiryango yabo bajya kwibera mu ishyamba mu buzima bwabo ibyo babagamo byose ngo icyo bakoraga kwari ukwigisha abana amategeko y'Imana ibuka ryazosoma n'ababwiye ujye uyigisha abana bawe uko bukeye n'uko bwije mbega kuntu abantu bataye agaciro bateje agaciro kino kirombe bangahe bashobora gufata umwanya wo kwigisha amategeko abana babo ariko tubakoresha homework tubasubirishamo imibare tubasubirishamo bya bindi byose baba mutumye muri ubuzima busanzwe turabereka ko ku kirombe gishaka amafaranga ibintu bizacamo ariko aba wari dance nta kindi wari kubabwira ngo berekeze mwabana babo kurusha uko baberekeza mufite agaciro kazarama kuri iyi page ya 51 aravuga ngo Bibiliya zari nkeya cyane kubwo iyo mpamvu abantu bihatiraga gufata mu mutwe amagambo yayo abantu benshi bashoboraga kuvuga imigabane minini n'isezerano rya kera n'irishya ibyo batekerezaga ku Mana barihuzaga n'ibyo babonaga mu byaremwe ndetse n'imigisha yoroheje ya buri munsi abana bigaga gushima Imana kuko ari itanga ibyiza byose n'ihumure ryose haleluya abana umwanda uturuka ku Uwiteka nk'uko umunyaza uravuga aba bigishwaga gushima Imana bakigishwa gufata Bibiliya mu mutwe bakigishwa ibyabahesha agaciro umwana niwe wari ugezweho kuba wari jensi ariko si babikoraga bati kubera impuhwe n'urugwira ababyeyi babaga bafite intambara ikomeye page ya 51 kubera impuhwe n'urugwira ababyeyi babaga bafite mbega kunda ababyeyi benshi bamaze kubura impuhwe ubundi se wamusiga ugiye ukazamubona nyuma y'icyumweru cyangwa rimwe na rimwe ntunamubone ukazajya utaha yasinziriye ukabona umwanya wo kumwigishira ijambo ntabwo byashoboka kubera impuhwe n'urugwira ababyeyi babaga bafite bakundaga abana babo ku buryo batemeraga kwirunda umuriro ku buryo batabemereraga kwirunda umurira mu byo ararikira abana bafite ibintu byinshi bakurura hari abakeneye kwambara bwa bupantaro bufunze gutya hari abakeneye kubaho ubundi buzima hari abakeneye kugenda bambaye ubusa hari abakeneye kugenda uko bashaka hari abana by'umwihariko iyo ugeze mu rubyiruko hari ubundi buzima baba barashyizeho bakeneye kubamo ntabwo umubyeyi w'umuwaridensi yari kubyemera kubera impuhwe n'urugwira ababyeyi babaga bafite bakunda abana babo ku buryo batabemeraga bakundaga abana babo ku buryo batabemeraga kwirunda umurira mu byo bararikira bari kuzanyuzwa mu buzima bw'ibigeragezo kandi bugoye ndetse byanashoboka bakicwa bahowe kwizera Imana kwabo kuki abo baridensi bagombaga kubikora nuko bagombaga gutegura abamwana bakabateguramo abantu biteguye kuzanyuzwa mu ruganda rukomeye bakazaca no mu muriro niyo byaba ngombwa guhera mu buto bwabo abana batozwaga kwihangana ibirusha no kubaha ubutegetsi ariko bakagomba kwifatira ibyemezo bigishwaga bakiri bato kumenya gufata inshingano kwitonda mu byo bavuga gusobanukirwa ubwenge buri mu guceceka abana bacu ntabwo rimwe na rimwe bazi kuvuga ariko nyamara iyo bavuze hari igihe bavuga nawe ukibaza niba aribo bavuze ugasanga n'umwana wo mu bantu basenga yakavuga ikigambo gahita ufatiye ese no kwa pastor no kwa runaka haba ibintu nk'ibi umuwaridensi yagombaga kwita ku mwana we kuko yarasobanukiwe n'uko ari ikirombe gikomeye cy'agaciro ijambo rimwe rivuzwe rititonde yumva impamvu bagatozaga kuvuga ijambo rimwe rivuzwe rititonde rikumva n'abanzi babo ntiryashoboraga gushyira mu kaga urivuze gusa ahubwo ryashoboraga no kwicisha abavandimwe be amagana menshi aba waridensi bari barasize imitungo yabo kubera gukunda ukuri reka mubwire muvandimwe niba udashobora gukunda abana bawe ngo wemere uve no mu byo wari urimo kubw'ubuzima bw'abana bawe
ntabwo ushobora gusiga ibyawe ugiye gukurikira ukuri ngo ndikugiye kuzira. Ese utekereza yuko niba uyu munsi wa none warabaye imbata y'amafaranga ukaba ubuzima bwawe ari byo ushaka ariko umwana wawe ukaba utamwodera umwanya? Bimwe mu bibazo isi igaragaza yuko abantu barushaho kugenda byiyongera, iby'isi iri kugaragaza rimwe na rimwe ni uko ababyeyi tutitaye ku bana, niyo mpamvu bahura na ziriya ngorane twabonye haruguru. Nshuti muvandimwe, aba waridenti bari barasize imitungo yabo kubera gukunda ukuri, kandi biyo hadakuye bashaka ibibatunga bafite kwihangana kudacogora. Twari dukwiye gufata umwanzuro bikitwa none, tukareba kino kirombe tukavuga ati kuki tutagira agaciro, kuki tudakora ibishoboka byose kugira ngo iki kirombe kibyaze umusaruro uyu mwana uzavamo azasohoka ameze nk'umwana w'umuwarijensi. Ese muzi yuko aho tugiye kwerekeza natwe inka? Dukeneye kugaragariza abana impuhwe, dukeneye kuba ababyeyi bafite urukundo mu mitima yanyu, tukaberekeza ku byiza, tukabarinda kuba kwinjira mu bibi. Nicyo cyonyine umuwarijensi yarebaga. Ikindi kintu umuwarijensi wari kumubwira, kuko ku mwana we nta kindi mwari kuvuga. Nshuti yanjye, uyu mugoroba ongera utekereze neza ku kirombe waragijwe. Nta nubwo iki ngiki ari ikirombe wigengaho noneho, banza ubimenye, ntabwo iki ngiki ari ikirombe wigengaho, ahubwo twararagijwe. Dukwiye kuzirikana yuko niba twararagijwe hazabaho igihe cyo kugaragaza icyo twakuye muri iki twaragijwe. Uyu mugoroba ndasaba Imana kugira ngo wongere utekereze ku mwana wawe, wongere utekereze no kuba uzabyara niba uri umusore cyangwa uri umukobwa. Tekereza kuri uwo mwana wumva agaciro afite. Umunyezaburi ndavuga ngo abana ni umwandu uva ku Uwiteka, imbuto zo mu nda niyo migisha Uwiteka atanga. Nyamara reka mubwire, hari ubwo tutajya tubiha agaciro ariko uwamubuze niwe uza agaciro ku uwo mwana. Hari ubwo tubabona bagenda mu muhanda, reka mabwire Bibiliya iravuga ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami buzabwirwa isi yose, nibwo imperuka izahera ku isi. Ese utekereza ko aba bana badakwiye kubwirwa Yesu? Ariko se kangahe tubanyuraho tukigendera tukabona ibisanzwe? Uyu mugoroba ndasaba Imana kugira ngo iduhe ubwenge kugira ngo tubashe kwita kuri aba bana, kuko ku iherezo Kristo agiye kugaruka. Abana bagombaga gutozwa nk'aba waridensi. Kubera iki bagombaga gutozwa? Ni ukugira ngo bategurwemo ab'agaciro bazahangana n'ibibazo. Ijambo ry'Imana mu byahishuwe aho nshaka gusoreza riravuga ngo dore ndaza vuba. Ese Yesu naza azasanga abana bawe warabateguye? Azasanga nk'umubyeyi warakoze inshingano wagombaga gukora? Azasanga nk'umubyeyi warakoze ibyo wasabwaga byose kugira ngo umwana abe muzima? Cyangwa azasanga mu buzima umwana yabayemo ari wowe wabigizemo uruhare? Mugoroba ndasaba Imana kugira ngo itwigishe nk'uko Imana dusange aduha ubwenge kugira ngo kino kirombe kibe ikirombe kizima. Nibyo isengesho ryanjye ngusabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen. Mana yacu umubyeyi udukunda, tugushimiye kuri uwo mubyeyi utajya utwirengagiza. Isi yo ishobora kutwirengagiza, ababyeyi batwirengagiza, inshuti zatwirengagiza, ariko wasezeranye kutazaturika. Niyo mpamvu tuje uko turi muri uyu mugoroba kugira ngo tugire neza. Tubonye yuko abana twabirengagije, iyi si nayo ubwayo iri kureba ikavuga ngo abana bafite ibibazo. Niyo urebye mu mibare urasanga ari ibintu birenze, ariko ndagushimira kutajya wirengagiza abana bawe. Niyo mpamvu tugusabye ngo tugire ibikoresho bizima, uduhe kugira ngo dutekereze agaciro k'uyu mwana. Ari abo turera, ari abo tubona, ari abo tubana bose tujye twumva ko ari ab'agaciro kandi ko tuzaba muri imbere yawe. Mugoroba ndasaba Mwuka w'Imana kugira ngo iki cyigisho ari uzakireba nyuma, ari ukirebye n'uyu mwanya, ari n'abacyumvira kuri telefone no mu bundi buryo butandukanye, Data bakugireho umugisha. Kandi ibi by'agaciro twaragijwe tuzahagarara imbere yawe nta na cyo kuducira urubanza dufite, ahubwo turirimba intsinzi yo kunesha. Dusabye Imana twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Nshuti muvandimwe, wakoze kubana natwe. Ahasigaye ndasaba Imana kugira ngo ikurwaneho kandi ikomeze igufashe wite ku by'agaciro waragijwe mu izina rya Yesu. Amen. Na hejo ku isaha ya 12:00.